Umutoni Helena ni umubyeyi w'abana babiri. Aravuga ko hashize imyaka isaga 20 ahungutse avuye aho bari barahungiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngo nyuma yo guhunguka ari nyakamwe nta n'ubushobozi afite, ngo ubuyobozi bwagiye bumwizeza ko buzamwubakira kimwe n'abandi Banyarwanda batishoboye bagiye bahunguka batagira aho gutura. Cyakora ngo kugeza magingo aya imyaka irashira indi gataha, uyu mubyeyi yabunze akarago ari nako yizezwa ko ari ku rutonde rw'abagiye kubakirwa ariko ngo agategereza agaheba. Ngiye naturutse muri Kongo nta urebye nta n'abandi bavandimwe mfite n'ahangaha, bamwe barapfuye bari bari muri Kongo inahangaha ndimenya. Umaze imyaka ingahe? Maze imyaka 20. Barambwiye ngo ndi ku rutonde ngo nintegereze ngo bari kubanza gukemurira ibibazo abafite ibibanza. Kuri bari kwaguye bana ifite ikibanza ngo bahita banyu bakenda rwo ikibanza ntacyo mfite ntacyo nteze kubona kuko nta muri mfite mu Rwanda. Nano nshoboye kugura. Ikibazo abayobozi barakizi ku murenge barabizi no ku kagari barabizi. Ngewe nkababwira ikibazo cyo kunshakira icumbi bakambwira ngo ndi ku rutonde ngo nimbe nihanganye ariko nyine ndahangayitse. Kubera igihe gishize asembera atagira hakinga umusaya, uyu mubyeyi arasaba ko yafashwa kubakirwa nk'abandi batishoboye kugira ngo we n'abana be babone aho bikinga bareke guhora babunza akarago, dore ko ngo nta n'ikindi yirengeje cyamugoboka mu buzima bubi babayemo bwo kutagira icumbi. Nasabaga ko mwankorera ubuvugizi nkabona icumbi, wampa byibuze nakumva gatoya nkabamo nibura nabona uko nshinshuro bikanyorohera, ariko kutagira icumbi birangoye. Abaturage bazi ubuzima n'imibereho y'uyu mubyeyi nabo baravuga ko kubera mikoro make no kutagira icumbi we n'abana be bahora babunza akarago bashaka aho bikinga. Hagataho rero bakaba bamusabira ko yakubakirwa gatuzwa nk'abandi bose batishoboye. Abandi bagiye babona aho batura ariko kugeza umunsi wa none ntabwo yigeze abona ahantu atura. Ndamusabira kugira ngo Leta y'ubumwe izagire ho umutuzo nk'uko yatuje abandi Banyarwanda. Nawe rero yagombye kubakirwa nk'abantu baciye bugufi kuko Leta y'ubumwe ifasha abatishoboye bose muri rusange, nawe ari muri uwo mubare w'abatishoboye. Biratubabaza nk'abaturanyi be, nta mbaraga dufitemo tubimukorere, dufite imbaraga twakwishyiramo nako tukamugeramira tukamuremera ariko ntibyakunda. Turamusabira ko mu by'ukuri nka Leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda kuko ifasha abantu bose batishoboye muri rusange, nawe yagira icyo imukorera bakamushakira inzu kuko bagenda bakamaze hirya no hino rw'abatishoboye na bakabona hashyira umusaya. Umuyobozi wungirije w'Akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Kamanzi Axel yavuze ko bafite umubare munini w'abaturage batishoboye bakeneye kubakirwa, gusa ngo bahera ku bababaye cyane kurusha abandi, bityo rero ngo n'uyu mubyeyi nawe akaba ari ku rutonde rw'abagomba kuzubakirwa. Abaturage dufite badafite aho kuba bari mu bice bitandukanye, badafite aho kuba, badafite inzu zabo bwite, bari mu bice bitandukanye, hari abo dufite baba badashoboye no kwiyishyurira n'ubukode bw'inzu, abo ngabo turabakodeshereza babona ubushobozi tukabubakira. Ariko hari n'abandi mu bushobozi buke bafite bashobora kwibonera ayo gukodesha akazu gaciriritse, nibo rero mubajijeho ari muri icyo cyiciro cy'abantu bashobora kwikodeshereza inzu ariko iciriritse. Mu by'ukuri dufite urutonde rw'abaturage basaba kubakirwa badashobora kuzibakira uko ubushobozi bugenda buboneka, rero duhera kuri ba bandi batabasha no kwikodeshereza akaba aribo tubanza kubonera amacumbi. Ariko nubwo nari maze kubigarukaho, turacyafite umubare munini w'abaturage bifuza gutuzwa n'akarere, nubwo wenda harimo bamwe bashobora no kuzibonera n'ubushobozi bwo kwiyubakira, ariko hari n'abadafite ubushobozi bwo kwiyubakira ariko bakaba bafite ubushobozi bwo kuba bikodeshereje. Tugiye tubafite rero mu byiciro bitandukanye, ariko tugenda tubafasha bitewe n'ubushobozi buhari. Kuri uyu mubyeyi amaze imyaka isaga 20 yizezwa ko ari ku rutonde rw'abagiye kubakirwa, arasaba ko aho bigeze ubu ubuyobozi nawe bwamutekerezaho bukaba bwamwubakira nk'uko bwagiye bubikorera n'abandi bose bahungutse batishoboye. Gaston Nirembere, BTN TV. Naho twaraye hanze twaraye hanze ugeze nsa nago turarya turimo gukezera, ubu ntabwo dufite aho turara. Twavuze ko turara mu ruganda rwabo kugira ngo tube ko ari icyakemuka, baratubwira ngo bafite ubuzima gatozi ngo nta muntu wemereye kwinjiramo, niko Gitifu yavuze. Ni bamwe mu baturage batuye munsi y'uruganda Gatsibo Rice Company ruherereye mu murenge wa Kiziguro, bakomeje gutaka bavuga ko bakomeje kubuyera bitewe n'uko amazi ngaturuka muri uru ruganda akomeje kubasenyera amazu. Uru ruganda rukiza hari amazu make nta kibazo rwatezaga, ariko aho bongereye amazu bagashyiza n'ikibuga bimuye abaturage kinini, amazi ageramo akabura hafatwa,
akamanuka ari menshi akiyongera kwavuye ku mazu bata nta n'ikintu bafite cyo kuyafata akaza akamanuka ari menshi agasenyera abaturage. Bamwe mu bari bafite amazu ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye byangijwe n'aya mazi bakomeza bavuga ko bataza aho bari bwerekeze, nyamara ni mu gihe iki kibazo bavuga ko batigeze bahwema kukigaragariza ubuyobozi kugeza ubwo kibasenyeye amazu. Ahangaha nahaguze kugira ngo havemo minerevari y'abana banjye batandatu biga secondaire hanyishyuriraga minerevari y'abana. Ubu tuvugana na janga ntabaye mpamagawe kandi ntabwo ari ubwa mbere. Mu bihe bishize naje hano amazi yuzuye iyi nzu muri kuyibona niyanjye n'iyi yuzuye agera hejuru ndaza njya ku murenge mbaza randi ndamubwira se randi ko ikibazo cy'uruganda giteje ikibazo. Arambwira ati genda turazavugana. Naraje njya ku ruganda mbona na directeri. Directeri twarazanye ahangaha muraza kwabona hari akarigori bacije bano banunze ibitaka amazi yarenze aramanuka arazazana isaru ndamuhana. Aragenda aranyereka ati dore urihangana bari bazanye za gatriplare zisiza ikibuga ari kinini yoke bari bafite ibintu byo gushyiramo amazi ariko biragaragara ko ubutayu bakoze hari haruguru bwatumye ibyo binogo bacukuye byuzura amazi ararenga azana n'isayo nk'uko muri kwibona hano. Inzu yanjye yose amanegisi ari hasi indi nayo irimo irata ibitafari hirya no hino nta muntu wabasha kwinjiramo batubujije abayobozi twaraye ku gasozi n'ubu turacyari ku musozi nta kintu turabona cyo kurya ntacyo turabona cyo kunywa n'abo barwayi bari hanze ahubwo barabigenderamo nabo. Ibyifuzo byabo ari nabyo bisabira ngo ni uko uru ruganda rwabafasha rukabagurira ubundi ngo bakimuka nabo bagasigara bakora ibikorwa byabo bisanzuye. Icyifuzo cyacu niba koko ari abafatanyabikorwa kandi bakaba bafite ingufu nk'uko batubwiye yuko bafite ubuzima gatozi nibadufashe baze bafate hano batwishyure bakoreshe ubu butaka nk'uko babishaka. Ibyifuzo nuko batwishyura tukavaho ngaho tukimuka ubo bakahasigarana ibyangijwe bakabyishura abaturage bakahava hagasigaraho urwanda kuko nubundi amaherezo uko bizagenda kose uruganda rutebishyobo abaturage iki kibazo cy'ibiza ntabwo cyazarangira. Ubuyobozi bw'uru ruganda rutunganya umuceri ntibigeze bahakana ko amazi yasenyeye abaturage arimo yaturutse ariko nanone nabo bavuga ko babibonye nk'ibiza kuko byaturutse ku misozi ndetse nabo ngo bikabangiriza ibikorwa bitari bike bityo ngo akaba ariyo mpamvu abaturage batagakwiye kubashinza ko aribo babasenyeye amazu yabo. Tumubajije ikigendanye no kuba abaturage bifuza ko bagakwiye kubagurira bakimuka umuyobozi w'uru ruganda Kanyamacumbi Frederic uku niko yabigarutseho. Iyi ni kampani kandi ni kampani y'ubucuruzi icyo cyo kugura tugura ahantu tubona dufitiye akamaro tukagura ahantu dukeneye ni ukuvuga ngo ntabwo tuba tugamije kwimura abaturage ahubwo tuba dukeneye ahantu natwe dukeneye gukorera muri iki gice cya ruguru tugenda tugura rero nkeka ko kwimura abaturage ku bw'amazi atembera ntacyo tuzakorera ntabwo ari ku bw'inyungu zacu niyo mpamvu rongemora ko ari ikibazo kiturenze leta niba ifite ubushobozi bwo kwimura abantu bari ahantu hadakwiriye guturwa cyangwa se mu manegeka ahubwo keretse leta ikoze icyo gikorwa natwe bakavuga bati noneho mushake inzira y'amazi nkeka ko ari rwo ruhare twe dushoboye mu bushobozi bwacu ariko nkeka ko kubagurira tutagiye kubakoresha bitaba mu nshingano zacu rwose. Nyuma yaho abaturage bakomeje kuzenguruka uru ruganda bavuga ko badafite aho kurambika umusaya cyakoze hashize akanya gato umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kiziguro bwana Kanamugire Inosa yaje kuhagera aremesha inama abo baturage ndetse n'ubuyobozi bw'uru ruganda baza kwemeza ko mu gihe hagishaka igisubizo kirambye buri muturage wasenyewe bari bube bamushakiye aho kuba mu gihe kingana n'amezi atatu. Twari twemeranyije mu na babavandimwe b'uruganda yuko bafata abaturage bahuye n'ikibazo baba bakodeshereje mu gihe kigera nko ku mezi atatu tureba aho bigana ariko mu by'ukuri uretse n'uruganda narwo rwahuye n'ibyo biza mu mikoranire yacu nabo tugirana mu by'ukuri ni inshingano yuko ababa baturiye uruganda rugira ibyo rubakorera yaba ari abatishoboye turafatanya mu kubakira abatishoboye turafatanya mu kuremera mu buryo bwose butandukanye ababa batishoboye ni inshingano gufasha community iba ituranye narwo naho ibikorwa remezo byabo biba biri ni inshingano rutse kuvuga ngo nuko wenda hari mazi igitaka cyaturutse mu ruganda sicyo cyonyine
ahubwo twagiye no muri ya nshingano ya bwa bufatanye bw'uruganda n'ubuyobozi kugira ngo turebe icyo bafasha n'ubundi abaturage bagizweho n'izo ngaruka baturanye n'uruganda. Nyuma yo guhabwa icumba bibazagaho bari bukuri icyo bakoza ku munwa bitewe n'uko ibyo bari bafite byose byari byamaze kwangizwa n'imvura, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kiziguro nabo yabasubije agira ati: ntabwo umunyarwanda yadusonzana, ntabwo bijya bibaho yaho aza ku biro cyangwa akanaduhamagara cyangwa natwe tukaba twiyiziye nk'uko twaje ngo tumureke aburare abwirirwe, ntabwo bijya bibaho. Nkeka yuko ko tubizi twese nk'abanyarwanda n'ubuyobozi bureberera dufite mu nshingano abaturage bacu, ntabwo rero umuturage yaburara ngo abwirirwe duhari. Inzu z'abaturage zamaze gusenyuka zabarirwaga mu munani ndetse harimo n'izindi zangiritse isaha n'isaha, bigaragara ko zishobora gusenyuka. Gusa uru ruganda nago rwagaragazaga ko hari byinshi byangiritse biturutse kuri aya mazi, ndetse hakaba hafatiwe n'imyanzuro yo gukumira aya mazi biturutse mu kuyafatira ku musozi, ndetse uru ruganda rutegekwa gukora ibishoboka byose ntihazagira amazi yongera kuruturukamo ngo yerekeze mu baturage. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.